insecurity ubu nubwoba cyangwa se imyumvire yo kumva ko utihagije bitewe no kubura icyizere muri wowe. Iyo myumvire ishobora gutuma wiyumvamo kudashoboye, gushidikanya ku bushobozi bwawe, gucika intege mu mibanire ndetse no kutizera abandi. Insecurity cyangwa se kwiyumva muri ubu buryo n'ububabare bukomeye cyane kandi bwangiza ubushobozi bwawe bwo kubaho mu buryo bwiza ndetse unezerewe nabwo. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze. Ni ikiganiro turebera hamwe byinshi bivuga ku rukundo cyangwa se imibanire muri rusange. Mu kiganiro cy'umunsi wa none turasobanukirwa ibimenyetso, impamvu ndetse n'ingaruka z'ubwoba mu mibanire. Insecurity ndetse tunarebere hamwe uburyo bwo kurwanya ibibyiyumvo bibangama. Njye bakusanyirije kandi ugiye kubibegezaho ndi Muhire psychologist. Mbaye ikaze. Hari ibimenyetso by'ubu bwoba cyangwa se insecurity mu mibanire. Mu mibanire y'urukundo, ubwoba bushobora gutuma ufata imyanzuro idafatika cyangwa se idafite akamaro, harimo guhora ugenzura uwo muri kumwe mu rukundo niba mutari kumwe ngo umenye ahaherereye, kutizera uwo muri kumwe mu rukundo ukibaza buri gihe niba atakubeshya cyangwa se niba ataguca inyuma, harimo gufuhira abandi bantu baba hafi cyane y'uwo muri kumwe mu rukundo ndetse no kubura kwishimira abashobora kuba ashyikirana nabo bose. Harimo kandi kutizera ibyo akubwira ugashaka guhamya ibyo ari kuvuga. Hazamo kandi kumva ko uwo mukundana ashobora guhagarika umubano igihe icyo ari cyo cyose. Hazamo kandi gushaka ko bagusubiriramo amagambo meza kugira ngo wumve ufite umutekano mu rukundo. Twakubaza tutese ni izihe mpamvu zitera ibi ngibi? Impamvu zitera ubu bwoba nyine mu mibanire cyangwa se insecurity. Hari impamvu zitandukanye zishobora gutera ubwoba mu mibanire, nk'uko Sabrin Lamanov, impuguke mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire, agenda abivuga. Hari ingaruka zo mu mibanire yabanjirije iy'urukundo urimo. Abantu baba barahuye n'imibanire ijegajega cyangwa se aho bari kumwe yabisezaga ibitangaza nyamara ntibikorwe, bene aba bantu bashobora gukomeza kwikorera iyo mitwaro mu mibanire mishya. Indi mpamvu ni ukuba wifitiye icyizere gikeya. Abantu bafite icyizere gike ku byerekeye bo ubwabo bashobora kugira ubwoba mu mibanire yabo cyangwa se nyine insecurity, kuko baba bibona nk'abadakwiye urukundo cyangwa se inkunga y'uwo bari kumwe mu rukundo. Indi mpamvu ni ukwitabwaho gakeya ndetse no gukorerwa ibikorwa bibi. Abantu babaye mu buzima bwo kwitabwaho gakeya cyangwa se gufatwa nabi bashobora kugira ubwoba mu mibanire yabo, kuko mu buzima bwabo ibyabo bihora bigoye. Kubona urukundo cyangwa se umutekano mu mibanire byose biba bisa nk'ibigoye. Indi mpamvu ni impungenge zo guterwa indobo cyangwa se nyine kwangwa. Abantu bafite impungenge zo guterwa indobo cyangwa se nyine kwangwa bashobora kugira ubwoba mu mibanire yabo, cyane cyane iyo bafite icyizere gikeya mu kwiyakira ndetse no kwizera abandi. Ibi byose bituma hari ingaruka z'ubwoba cyangwa se kuba insecurity mu mitekerereze ndetse n'imibanire. Dr. Ramanov asobanura ko ubwoba bushobora kugira ingaruka ku mitekerereze yawe ndetse no mu mibanire n'uwo mukundana. Hari ingaruka ku buzima bwo mu mutwe. Ubwoba butuma utizera ko wiyubashye cyangwa se ko ukwiye urukundo. Ibi ngibi rero bizagira ingaruka zikomeye ku mibanire yawe yose, haba mu rukundo, mu nshuti zawe zisanzwe ndetse no mu miryango yawe. Hari ingaruka kandi ku mibanire nyine. Ubwoba ushobora gutuma imibanire idakomeza. Igihe utangiye kubona ibyo udahabwa n'uwo mukundana, aho kwishimira ibyo afite, ibi ngibi bishobora gutuma usaba cyane ko aguhumuriza, ko agukunda, bikaba byatuma umubano ugirana n'abantu udatinda. Ushobora kuba uhise wibaza ute se ni gute nakwitwara igihe mfite umbene ubwoba cyangwa se insecurity mu mibanire. Nanjye narabyibajije, bituma mbisomaho kugira ngo nzabibabwire nk'igice cy'ingenzi muri iki kiganiro. Hari uburyo bushobora kugufasha guhangana n'ubwoba
ndetse no kububamo neza mu mibanire yawe. Ikintu cya mbere, menya ibyagutera ubwoba. Gukurikirana neza iby'ibanze bigutera ubwoba kugira ngo ubashe kumenya aho ikibazo kiri. Ganira kandi neza n'umukundana. Gira ibiganiro bifunguye ku byerekeye ubwoba bwawe, impungenge zawe ndetse n'uburyo bishobora kwigaragaza mu mibanire yanyu. Sangiza kandi umukundana ibyo wiyumvamo. Gerageza gusangiza uwo mukundana ibikubabaza utabimushinza. Jya wumva kandi icyo uwo mukundana avuga. Ahangaha tekereza uko uwo mukundana abona ibintu, kubera ko bituma ubona uburyo buboneye bwo kubaho neza. Andika kandi ibyo wumva. Kwandika ibyo wiyumvamo bishobora kugufasha cyane kumenya ibigutera ubwoba. Saba ubufasha kandi ku mpuguke, nabyo ni ingenzi. Gushaka inama z'umuntu ufite ubumenyi ashobora kukubwira uburyo uhangana n'ubwoba bwawe, bikaba byagufasha mu buzima bwawe. Nimugana ku musozo, kwiyumvamo mbene ubwoba bishobora kukubangamira cyane ndetse bikabangamira uburyo bwo kubaho neza kwawe. Ariko kugerageza kubimenya neza ndetse no kuganira n'uwo mukundana, hakiyongeraho no gushaka ubufasha mu nzobere bibaye ngombwa, bishobora kugufasha kugira imibanire itekanye, aho utikekakeka, mbese hahandi ubutewe ishema n'umubano urimo ndetse mwembi mukaryoherwa nabyo. Iki ni ikiganiro Ruganzi, mugikurikirana hano kuri M250 TV. Njyewe bakusanyirije kandi babagezagaho ndi Muhire Psychologist. Niba wagikunze kora like, ntiwibagirwe gukora subscribe niba utarayikora cyangwa se uhageze bwa mbere, kugira ngo ujye uhita ubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho. Ushobora kandi kudusangiza abandi kugira ngo babimenye ndetse twaguke. Hanyuma ukeneye ko tuguhuza n'inzobere mu by'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange, watwandikira inyuze kuri adresi tuba twatanze mu munsi, ubundi tukagufasha kuvugana n'inzobere. Ikiganiro Ruganzi cyo nakagaruka, naho utaha. Ciao. Thank you.